Igikorwa cyo kwandikisha ikinyabiziga, babuze uburenganzira bwabo ku mutungo. Umuntu afite umutungo we, nta cyaha wakoze, nta na kimwe, nta n'ubwo urimo umwenda w'umusoro nk'uko bari babitanzeho urugero. Ubu se uragihagarika ugifunge, kuko kiranafunzwe, tubonye ko gifunzwe kuko azira ko atarakora transfer? Nimba hari imisoro arimo, hari uburyo ibyo bibazwa, ibyo nta kibazo. Nimba hari amakosa yakoze, dufite ingingo zigaragaza amakosa cyangwa se n'ibindi byose atubahirije. Ariko kuko atarakora transfer ngo bive mu mazina y'uyu bijye muri uyu, gihagarike gifungwe? Nyakubahwa Speaker, nkaba mbona ari ugukoresha buno bubasha bwo mu muhanda ahubwo mu buryo bw'umurengera, kuko izi ni affaires ziri privées hagati y'abantu bagomba gukora transfer, ntibarazikora. None polisi cyangwa se umuyobozi aragifashe aragifunze ngo byandika mu mazina y'uriya, nta n'icyo yangije mu mategeko asabwa y'igihugu. Ese wenda tugende no mu yindi mitungo isanzwe.